mutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari, Uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo, maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya Pacis TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda. Umutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari, Uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo, maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya Pacis TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda.